umukinyi w'umunyamari wamaze gusinya nkuko twa twababwiye ko ikipe ya APRFC irajwe inshinga na numero 10 yaguza abakinyi umwaka ushize yibwira ko bakina numero 10 ariko iza gusanga atari byo kuko umuntu waguzwe agomba gukina numero 10 no bita Shaibub Eldin yaraje mu byukuri Shaibub ntiyabaye umwataka ntiyabaye umu numero 8 ntiyabaye umu numero 10 n'umuntu nyine wabikinaga byose ukabona mu kibuga hose Shaibub arahari ariko ntago yari wa mukinyi nyine w'umumeneri vuga ngo ni wa mukinyi w'utagezeho assist n'imyobyire 3-4 ukabona rero byagoye cyane ikipe ya APR bagiye bahagerageza abantu benshi ariko ntibikunde neza wabonaga buri gihe ari ukuntu igice cy'imbere kiri izore kubera ko badafite kabisa umumeneri ndiyo kuko bigeze no gutekereza muri fazare kuba bashaka quick fix bakaba bafata uwitwa Maripango wo muri Gasogi kuko niwe mu numero 10 wabona guhari ukino iyo lore neza ugerageza unatsinda sinzi twamufata byibuze mu mezi atandatu akaza akadufasha ariko ngira ngo bamaze kubona ko ntawe bahatanira igikombe cy'ubushize wabonaga rwose byoroheye cyane APR baramwihorera barabyihorera se Champions League bari bamaze kuvamo nta gikombe ntabwo bafite bwa adversaire wabuze igikombe cya championnat aravuga bati tuzarwariza kuba hari kugeza sezo irangiye kandi byarangiye koko babikoze baramazani n'abandi so umwe rero mu mwanya waruhangayikishije cyane ikipe ya APRFC ya Fandelishari Karasira ni ukubona umukinnyi ukina nimero 10 ariko ufite iyo mpano koko uzi umupira ahanini mediane akenshi ubungubu niho umupira usigaye uri urebye ama ekipe menshi iyo ufite mediane nziza akenshi bigufasha gukina neza so APRFC rero ubu tuvugana imaze gusinyisha umudefenseri wo muri Axe Aliusone ubu tuvugana oya nyine mubimaze gusinyisha mubimaze gusinyisha bagiye masimbuye ntabwo agenda rero by'umukino twabihaririye sinamubonye hari umukunzi wa APRFC bagiye nko ku munota 85 nibwo bagiye mu match ngira ngo ijya kurangira ariko uwitwa Dawuda we ngira ngo yakinye iminota myinshi 20 n'ingahe ni ukuvuga ngo ni Aliusone hanyuma ikaba yarasinyishije n'abamediateri batatu maze gusinya ubwo n'abakinnyi ubwo ni batatu ikasinyisha n'umwataka umwe ubwo muri bake n'abakinnyi batanu Mamadusi kongeraho Lamine Ba kongeraho Richmond Lamptey ndetse na Dawuda Saifi n'abakinnyi batanu APRFC imaze gusinyisha b'abanyamahanga abamediateri ni batatu umwataka umwe n'umudefenseri umwe ubwo kuri lineup yabo basigaje abawinga babiri nabo b'inkuba ariko icyo bita abawinga machachari b'inkuba niba hari abantu APR yifuza gusinyisha yitonze cyane n'abo bakinnyi n'abawinga yari abo bakinnyi batatu uyu numero 10 n'abawinga babiri mu cyumba cy'ibanga barakora amanywa nijoro baraye bicaye za conference zivuze ubuhuha abari kuri tele abari i Kigali abari Dar es Salaam kugira ngo basecuringe signature y'uyu mukinnyi Mamadou Lamine Ba yumvikanye n'ibintu byose na APR ariko aza kuyibwira ko azavugana nayo avuye muri Jeux Olympiques APRFC ibitero twatsi imubwira ko icyo gihe itagitegereza
Icyo niyo kumenya niba afite gahunda yo kuza muri APR cyangwa ntayo kugira ngo inatekereze izindi opsiyo. Byaje kurangira Ramin Ba ababwiye ati nta kibazo nzababwira ariko babona komeje kubarerega APR FC byabaye ngombwa kwita yoherezayo umuntu. Niti rero uyu mukinyi ari Bamako ari muri camp arimo arakora imyitozo mu ikipe y'igihugu barakora bari muri hoteli izwi genda ushake hoteli uryamira amajanja hafi ya hoteli iyo kipiri kuko nkuko nabibabwiye nubwo registre yataraza sorry gatoya manager ndabona rukaka Steven atubwiye ko n'imiziki yasubiyemo sinzi ni ni video ni iki ni ivideo ifite mama jwe none rukaka ntari inyuma rukaka Steven cyo kuba ari inyuma ndi kumva ha nanje ntayo no hariyo wumva cyakuba yasigaye twumvire kuri YouTube kugira ngo tumenye ikibazo kiri okay wakomeza re nukuvuga ngo amaze kuba management imaze kubabwira ibereka n'ibimenyetso ko afite izindi offre eshanu ku meza zama ekipe atandukanye amushaka bakanababwira ko mu by'ukuri gusinyira APR bigoye kubera ko buri APR yahuye n'ikibazo gikomeye cy'uko nyine dafite izina rikomeye muri Afrika niba udakina amatsinda muri Afrika kugira ngo umukinnyi mwiza akwemere biravunanye biravunanye mu gihe hari izindi ekipe ziba zizize gute zifite amazina kandi zifite amazina ziba zimushaka ni kuvuga ngo icyabaye nuko umuntu yagiye acumbika hafi yaho ikipe y'igihugu ya Mali ikorera camp yitegura kujya mu Faransa ariko afitanye connection iri direct n'umukinnyi w'umuntu of course kubaravuga na management na management irimo na mukuru ubwe bavukana mu mundo mukuru wa Ramin Ba aba muri management imugurisha akorana na management imugurisha sibyo nkuko umuntu yari muri muna wawe hari aba manager bari professionnel ariko kazana n'umuntu w'umuryango ugasanga birafaswa n'umuntu n'umuntu wo mu muryango yego yagiye rero yari amaze hafi ibyumweru bibiri i Bamako muri Mali uwo muntu uwo mukozi wa igihugu cya umwe navuga cyanya kuha Asimigoita yaragiye aryamira amajanja ariko kubera ko umutoza w'ikipe y'igihugu yari yashyizeho itegeko ry'uko umukinnyi uzajya muri negosiyasiyo za kontra n'ikipe mbere y'uko bajya gukina azamwirukana muri kampu umukinnyi ndetse na management ye babwiye abayobozi babwiye APR ko bidakunda ariko still APR ntiyavuye kwizima yaragiye baje kwibwira ko ekipe y'igihugu ya Mali izahaguruka ku wa kabiri urumva ku wa kabiri ejo hashize yerekeza mu Faransa ariko umutoza w'ikipe y'igihugu yemerera abakinnyi bose bari muri kampu ko ku cyumweru umunsi umwe mbere y'uko ikipe ihaguruka azatanga navuga ngo nka konji uruhushya ku bakinnyi bose kugira ngo bajye gusezera imiryango yabo mbere y'uko bafata indege berekeza muri Jeux Olympiques cyane umukinnyi management ye yaje kumenyesha umuntu wa APR wari uri Bamako ko umukinnyi yemerewe uruhushya rwo gusohoka ku cyumweru ndetse ko mu nama banjye ko bakurikije ubushake bakurikije amakuru aturuka muri Kigali iyo bagenda basoma y'uburyo APR isa naho ifite umushinga mushya bakurikije ubushake bagaragaje bwo kuba bamushaka kurusha abandi basa naho yaba iwe wakubakirwaho uwo nk'uwo mushinga yego bavuga ko bamvuye ko bona umuryango ko umukinnyi azasinyira APR FC ariko bababwira ko azayisinyira
kucyumweru ubwo umutoza azaba yatanze urugo ruhushye rwo kugira ngo umukenye asohoke. APR na management ye batangiye kuganira kubijyanye na kontra. Management kicana n'uyu muntu wa APR bakaganira bakumvikana ikigari bagakora kontra bakayohereza bakayiganira ibyo basabye guhindura ikigari bakabihindura bakongera bakabyohereza ibindi bakagira icyaje rero kuba nuko babaye nk'abananiranwa kwico bita release clause. Ugo ni amafaranga agomba kurekura Lamine Bamba. Agomba kurekura Lamine Bamba. Yaje ekipi imukura muri APR. Yes, kuko bo baravuga bati uyu mukinyi agiye muri Jeux Olympiques mu Bufaransa. Mu gihe yagera bakagira ikipe yo mu Bufaransa cyangwa handi burayi ishaka kumutanga amafaranga menshi, sibyo? Mugomba kutworohereza ku buryo umukinyi yabasigira amafaranga ariko ntibimubuze kujya burayi. Kuko nizo nzozi abakinnyi bose baba bafite cyane. APR FC yabashyiraga muri release clause ya miliyoni y'idolari. Miliyoni y'idolari, miliyoni y'idolari, ubwo ni miliyari imwe y'amanyarwanda na miliyoni nka mirongo inani, miliyoni hafi imwe na miliyoni magana atatu zirenga. Miliyari imwe na miliyoni magana atatu zirenga, miliyari imwe na miliyoni magana atatu zirenga niyo APR release clause yashyiragamo. Urumva? So aha niho habaye ikibazo cyane, basa n'abatabyumvikanyeho. Ariko ku makuru ya nyuma mfite, APR yaje kwemera kugabanya iyo release clause mo kabiri. Niba makuru mfite yuzuye, yigeza ku 500,000 by'amadolari. Ni ukuvuga Lamine Ba agiye muri Jeux Olympiques akagira ikipe imukunda izishyura miliyoni 500,000 muri APR z'amanyarwanda atanahakandagiye. Ubwo nizo bakwita bishyura muri APR FC miliyoni 500,000 ibihumbi 500,000 ngo ni miliyoni hafi 360,000 700,000 z'amadolari z'amanyarwanda mu gihe uyu mukinnyi yajya muri Jeux Olympiques akabona ikipe. Iyo release clause yakomeje kugorana ariko biza kurangira APR ibyemeye kuko ni umukinnyi ukiri muto, nabo bavuga ngo tumuguze kugira ngo nibiduhira tuzamugurisha amafaranga menshi. Aramutse rero agiye agomba gusigira amafaranga ikipe. Urumva? Kuko kenshi aho byanagoraniraga ntabwo APR mu by'ukuri umuguze amafaranga menshi. Ku makuru mfite nta nubwo agera 100,000 niba ntibeshye. Ni ukuri umukinnyi wa Garufri nta club afite. Nyemerera gatumubaze umukinnyi APR itinyuka igashyiraho release clause ya miliyoni y'idolari, waba utamuguze arenga 100,000 ubwo mukinnyi ukamushyiraho release clause? Se ariko se njyewe rero jya usetsa ibintu byo basikaho tuvuga ukora ubikora ute? None se reka nkubaze, iki cyakiranye Hendrick rero ari yamuguze angahe? Yamuguze miliyoni 20,000,000 ntabwo ziba se miliyoni 20,000,000 release clause ni angahe? Ni 1,000,000,000 none? None se nyine reka nkubaze miliyoni z'amadolari karenze ikigereranyo gice. Sinzi impamvu ugeze kuri transfer uzikora nka siniya nka byemera ukazitata neza ariko byagera ku kintu cyitwa amafaranga. Ikibazo cyawe ushaka ko mvuga ibihuha byawe? Oya, sinzi kuvuga ibihuha, ndakubwira amakuru mfite. Siniya muramira ntabwo arenze ihangane gato karenze uko ubyumva aha twe tugeze muri logikanye ngo transfer ziri gukorwa zikorwa ndetse n'uburyo APR iri kugaragaza ko yifite ku mukinnyi nomero 10 ari we navuga ngo wasaga nkaho ari nk'umucunguzi muri izi transfer kuko APR yaraguze kandi abakinnyi tukabona ko dukwishije amaseve yabo ko bangana tukabona n'abakinnyi bashobora kuba ari beza ariko bose baburagamo navuga ngo kizigenza kuko nkuriya mwataka ntabwo mama dosiye n'umunyamortani kugira ngo yicaze mbahuma abandi bakinnyi nabo ntabwo byari bitangaza cyane. Ni nkuko na Rayo yaguze umudefanseri kandi na APR yamuguze bajya kuba ku rwego rumwe impaka zagibwa kumenya ngo urusho undi ni uwuhe. Ni nkuko Rayo ifite Mborenga, APR yarazanye undi kuri kabiri w'igihugu. Ni ibintu bijya kubura kapike akenshi iyo tufata APR iyo tumeze nk'inzoka n'igikeri kimwe ngo iyo ukibonye wikanga ikindi kiba kiri hafi aho.
na Leonapel niko bimeze nonese noneho ariko nkurikije uko bimeze tukakurikiza profile y'umukinyi nk'uyu warugiye muri ugiye ku muri Olympique n'uburyo yananiranye yananiranye byageze ejo bisa nkaho rwose niyo mpamvu nigiye natangaje ko hari wakubitwe hariya ibamako byo gukubitwa ziko mwabona mwese mwarabyumvaga ko ari mu montage ariko nyine transfer yari yagoranye n'ari ngiye kubigera n'ari ngiye kubigera ariko kucyajyanye n'amafaranga karevuga ngo ntarengeje 100,000 amake aba yaguzwe ni 200,000 ayanyuma ayanyuma uko mbibona njye make mbona kuri uyanyuje ni 300,000 z'ijorari amake umva noneho nkubwire kuko Mamadou Lamine Ba haba hajemo n'urukundo Mamadou Lamine Ba uyu mukinnyi maximum y'amafaranga yaguzwe muri APR FC nangaye kare ni 100,000 maximum ibitangaza biramutse byabaye bamutanze amafaranga menshi ntarenze 100,000 by'amadolari niba wemera sources zanjye niba wemera ko iyi nkuru ari jye wayitangaje mbere niba wemera ko nari kurikiranye kurusha abandi ndabyemera niba wemera ko nshobora kumenya amakuru kandi y'ukuri byemere ko uyu mukinnyi atarengeje 100,000 APR kandi bamushyizeho release clause y'ibihumbi bitari munsi ya 500 mu cyubahiro nkugomba byose ndabyemera turagera ku mafaranga ntabwo ndimo nemeza wowe nushaka ntubyemere nge ndaha amakuru abanyarwanda ahubwo ngomba kukubaza icyo kimwe impamvu wowe menya ngo nuko bimeze Ni cyo nyine cyo. Ya na 250 ni 250,000 ajya muri Paris ni Mbappe afite kontra ntiwamuhagurutse munsi ya sense dukomeze duoperasyon sibyo ariko ubanza wumva ibintu ubwo abanyarwanda batumva afite ikipe baragira ibyo bikuramo kare umva umuntu udafite ikipe ese ubusi udafite club amafaranga uzarisa kuri konti nta kindi nta club nta kindi twemere ryo nkubwira ko hari ikintu cyishye yakomojo kandi cyiza nge nanacyumvise yaravuze ati kuba APR yajya no ku isoko igashora amafaranga menshi ibyo nta kibazo twakakwiye kuba tubibonamo kuko nubundi profile yayo ku mugabane wa Afrika nta mukinnyi wakwemera kuza muri APR ariko se batamuhaye umurengera kanza wumve sije wabwiye hano ko amafaranga muri uyu muvuga yaguzwe siwana ari make sije wabwiye urabyivuka tubipfahana muvuga ngo 60 ngo ngahubwira ntabwo ari kimwe cya kabiri cyayo sigiye wibabwiye wese kuki nkubwira ibya rampute kuva ngo ndimo ndayagabanya kandi kuri siwane nari yagiraga menshi ugahakana nabwo ubu ntabwo ari guhakana paul guhakana cyangwa se guhakana paul guhakana ahubwo ushyiramo na analyse kuvuga ngo ni numero 10 ubona bigiye ntabwo mu mikino olympique ntabwo banariza ubwabo wa transfer ntabwo banariza kuri apel bayihaye bavuga amakuru ofesha bavuga reality ok reality hari watubwiye ko hari amakipe atanu beretse apel fc karenze yes bayereka ko ayo makipe akomeye ashaka Lamine Ba sibyo ubwo ngo Lamine Ba yafashe ibyo amakipe iba imuhereza yabashyira ku meza ko nta rundi rukundo umunyamari yagira ikipe y'Kigali sibyo none si zawe frozen ndizo razize kandi rwo bazitubwiye ko zitaye ko ubwo byinshi byo mu barabu bidatanga sign on fee ku muri free so baguhemba gusa baguhemba barakubwira ngo boni uyu munsi wa none ariko zizaba zikuye nko mu kitwa nko mushahara bagenda nka 7 ku kwezi cyangwa 8 cyangwa 10 ariko ari umushahara byitwa batagwaye sign on fee kandi ugasanga umushahara urajya kunywana n'umundi ni wa APR yaguhaye yana guhaye sign on fee niyo mpamvu bano bakinnyi bacu nk'abakuze nk'aba ba Jabel n'abandi iyo agiye kugenda nuvuga ngo mu masezerano sigiye basinya afite ikipe nka hano azi ko ashobora kugenda ashyiramo ko ari buzabihera ko ikipe nta ntekereza ko nka Jabel nta kintu ikipe yahaye harya yari yumvaga mukura inaburana imiryango ya Tanzania ikirego irega Jabel ko yayambuye ariko ubwo yambuye nka Jabel Jabel ngo yasigiye sheke ariko atumbore mu ndekure abakubita sheke ntago yagarutse iyo gabarira bishyuza 8,000,000 zabo amaso yaheze mu kirere
cyose niba bazibonye ariko ku makuru meruka nuko barimo batanga ikirego nazabona bari gusinyisha uyu Chabalala Chabalala impamvu mukuru atamusinyishije amafaranga ya transfer yasaga nashira turabigaruka reka tubaze kongera ko na karere kanze kongera kanze kongera amezi yo guhemba okay abantu bose bari baryamye amajanja bazi ko Mahamadou Lamine Ba nabo muyandi matimu ari bose oya ndavuga bo muri apeli abo mu cyumba kibanga bari baravuga batarasinya kuko ibintu byose byararangiye management ye byose byararangiye igisigaye nuko umutoza w'ikipe y'igihugu abahuru rushya agahita az Mamadou Lamine Ba yaje guhagura ruhushya kimwe n'abandi bakinnyi ndetse n'aba na wa mupa wakinnyi muri Senegal Dembaba amazina bakunda kwitwara muri bya bihugu byo muri West nkuvuga ngo Mamadou aragenda azana na management ye ariko bagezaho umuntu wa pele yari ari kuri hoteli yabonye bisa naho ibintu byahindutse uwagombaga gusinya nyine yaje yahinduye ururimi umukinnyi ubwe amenyesha aperiko yafashe umwanzuro wo kudasinya kandi yabigiriyemo inama n'abatoza be mu ikipe y'igihugu ya Mali ndetse na staff n'abandi bajyanama ko rwose akwiye gusinya ruko avuye muri Jeux Olympiques arahakana abivaho rwose arababwira ati umwanzuro nawe ufashe kandi nta nubwo ntunda ndagiye ibyo rero nibyo nahereyeho cye uvuga uti bari bona yarana kubisa abantu no code sha transfer nabyo byazibaze ndakubwiye buke ni ari ibindi ni yagize atya karabye avuga ati ibindi bikunze ntacyo biziho kandi ari kubivuga ariko ko umukinnyi yashaka hakana ko adasinya ubwira akagiye arahakana aranagenda aho no nshaka ugamatsiko yanjye ko twavuye hano none nabikubwiye nani mugura wabimbwiye twabiganiriyeho ariko ibiyibayeho izabibwira izabibwira inkuru yo kubakurambere bayo okuvive n'ubuvivure icyo ntaramenya rero no tugiye ubwo kugana cyagenze umukinnyi wagiye afite umwanya muto nk'uwo afite umwanya muto agiye gukora shopping agiye gusezera famiye yaragiye arasezera ariko ageze iwabo mukuru we uri muri ya management team amusangayo yaje kumusanga mu rugo n'ababyeyi be baramuganiriza gaperi niwe yanyuze urumva a France yaravuga ngo no porte conseil ngira ngo urebye babitekerejeho buriya nari nabivuzeho hano umuntu yarambwiye ati mu banyamahanga bari honnête binyangamugayo burya muri ibi bihugu igihugu cyitwa Mali Burkina Faso Senegal Burkina Faso na abantu bari correct na abantu baguma ku ijambo ryawo yemeye abayemeye ahinduka niyo hazi ibindi birenze yes urebye rero mukuru we bisa n'ibyamubabaje no mpamvu nka Burkina Faso n'ubundi biyita inyangamugayo Burkina Faso isobanura inyangamugayo les hommes intègres Burkina Faso nuko ari mu birimi byawo cyitwa ikibambara ndi bari kibambara sinzi ariko ni birimi bya hari n'ibari inyangamugayo kiraketswa n'abantu bajye kumera kimwe buri icyo kiraketswa ntago abatandukanye undi uhagaze aba Burkina Faso n'abamari barabunaze kimwe uko usa nka Senegal ariko kandi twagiye nka kuri hotel ukavuga ngo kuri umunya Senegal ikosa nakoze nakoresheje icyongereza bakabatoya ati oya kidapfuye Wafuye cyo yacyo mu Rwanda abasenegali cyongereza ntago kizi. Bavumvuye kuvuga bati yubuza kuri umusenegali ntago kuvuga kuri cyongereza ariko ariko aho kuvuga igifaransa neza cyane. Kuko uvuze icyongereza. Ariko ntavuze igifaransa ariko baramaze kwemera ko ndu musenegali.
cyane nabona gusanga ariko abasenegale barirabura koko gutyo cyane yakunda wowe wajyaye ntibakumenye rwose ko abo mu Senegal ugatura cyane ubwo gihe niba ndi kubyumva neza rero bamenye ko urumunyarwanda umuki apeli bamenyeshejwe ko bidakunda banabivaho uvuga bati dukwiye gutekereza plan B mu gihe cyavuba kandi cyihuse kuko ntago dufite iminsi myinshi batangiye gutekereza plan B ariko wa mukuru yaragiye abiganira abwira umuhungu ati ibi aba bantu twarabemereye bamazane iby'umuri bibiri urumva mama we aza kumubwira ati rero umwana wanjye ibyo bitera umwaku ati ibyo bitera umwaku niba mwaremeye ibintu umuntu akaba amaze hano ibyumweru bibiri muri hoteli sibyo mutaramuhakane ngo yigendere ku munota wa nyuma mukaba mumurangiye ni ubuhemu kandi ntago biba byiza umwana arabyanga aragenda asubira muri kampu urumva ku munsi w'ejo uwo mukozi wa apel wagiye hagarariye apel uri hariya yabaye nk'ubonekewe kubera ko nawe urumva igihe yarahamaze yari yabaye desi cyane yatunguwe no kumva mukuru wamuhamagaye amubwira ati indege iragenda igihe iki n'iki ugomba kuryama ari uko umukinnyi yasinye kuko yarampamagaye yemeye ko yisubiyeho cyane navuga ngo rano reporte conseil hari ukuntu umuntu ashobora kutumva ibintu ariko yaza kuryama yakwitekerezaho yagarura impanuro z'ababyeyi yagira ati akavuga ati you never know wabona umugisha wanjye ari hano uri reka nsinyiriye ikipe aza guhamagara rero ahagana mu masaba z'ijoro n'igice gutyo mu kanya kashize nibwo uyu mukinnyi witwa Mamadou Lamine Ba yasinye saa munani nibwo ekipe ya Mali yerekeje ku kibuga cy'indege ijya mu Bufaransa mu kirahure nuko umukinnyi apel yamusinyishije nk'uko abantu babibona aho ni kuri hoteli aho ikipe ariko mu kibuga agaragara nk'aka yari icumbitse hari nijoro kubera ko amatara urabona ko ukuntu yari nijoro ni muto ariko n'ubundi imyaka 23 ukira yasinye amasezerano y'imyaka ibiri muri APR ubwo ugenekereje azahembwa ngo ayikare nakubwiye ko limite za APR nta burenze 600 ubwo naho ashobora kuba wenda ariwe uzahembwa menshi nka 600 akabije ubwo nabyo ugiye kubihakana icyo kibazo cyawe rero niba wemera iki wemera Kibazo bakana amakuru ntuzane n'ayawe ukagumaho mu bihuru. Oya, jeri kongwe karebe. Reka tugere tumfite ayo makuru. Reka tugere tumfite ayo makuru. Ku isi ntabwo abantu bose bagira impano zimwe. Watari inkuru nka yanariza. Ugiye kuvuga ngo mfite impano yo kubeshya. Oya, watari inkuru nka yanariza. Oya. Sibyo, ngenda yanariza. Ngenda yanariza. Okay. Ye uzajya uhita warangira yanariza. Ngo sesengura. Ngo gisesengura neza. Oya, ku isesengura. Kisinzi, apel rwose Congratulations isinyishije umukinnyi mwiza umukinnyi twese tubona umukinnyi ugiye kujya muri Jeux Olympiques ari mu mwaka 2023 batekerejweho mu gihugu nka Mali hari abana bavukiye muri babanyamari bavukiye mu Faransa bavukiye mu bindi bihugu bose bakakwiye kuba baza bagakina kuri uwo mwanya ariko umukinnyi usanzwe unakina muri Tunisia urumva ko yamaze gusohoka iwabo mbere n'umuntu uri spotlight ariko nge nzajya nitsa kuri iki kintu cyane uyu munsi abantu ntibakibona ariko bazakibona nyuma uyu munsi uravuga kuri transfer ya pe n'amafaranga ari gutangwaho bagagukurikiza imijugujugu nyamara ibi bintu n'ibifeyiringa ikintu cya mbere tuzareba ni bije yabitanzweho niyo mpamvu njyewe ngo nitsa cyane kuri bije n'amafaranga abakinnyi bazahembwa bije yawe se si yanjye nonese ariko ibyo twananiza byose si ibyacu nyine icyo mubaza ikibazo kiba ari iki ikibazo kirimo byose tuvugisha ukuri kuki tutavugisha ukuri muri rekrutima z'abakinnyi bagiye kuvugisha ukuri hari uko bije kuvugisha ukuri ngo amukinira mini ba
azahembwa 15 bye cyangwa 13 ku kwezi yaguzwe 300 cyangwa 200 bitwaye iki kugira ngo nuwo mupira wacu ko tuba proud kugira ngo Simba azaye mu rwego rwo mu 200 niko bimeze se koko niko bimeze niko bimeze je kuko nge mbyumva muri gihe ijana riri iki uko byumva muri wowe nuko nge mbyumva ariko impamvu ntari kuri hakana cyane ntabwo mfite umubare wari simbura akakana nange ni analyse ndi gukorerega ikarangiriraho nyine tuno makuru ngera kuye kandi kwanariza ifite umwenda w'irandaza nzazano mbivuga ati ya mafaranga niyo ariko uko mbyumva nkari kare aya mafaranga siyo ni make n'uwo mushara simuta uko umutsinyo wahatirije bingana gutyo ako mwagatiye guhembwa mu 600 n'ibyo sha ibube yahembwaga kiviragoye ariko si umushara w'ibi 600 bigura ko ari amafaranga make ni make kuri aya makipe akomeye ku mugana wa Afrika kare ntabwo ari make ntabwo ari uyu munsi Kratos Chama ariko ari 2020 muri Yanga sibyo Korabeshya na. Yanga yahembwe 20 Yongaza kwaza umuntu uri Tunisi rwose ku munsi weje ubwo nzaza amenya aho yerelamine baya hembaga sinekereza ko yaza ari bumaruke cyane kanekereza ko bwaje na Tunisia atarenze 600 by'umushahara atarengeje 100,000 prove me wrong nibo bihakane shaka makuru nzajya nzatandukanye nayo nzajya nanariza yowazanye akana ndo ndabyemeye ufite uburenganzira bwo kujya gushaka